That was my first target. So I got the team there, and everybody was in his own life. So I had to rebuild them, bring back the players together. Because you need players, you have to build them. You know? Some of them wanted to play, some of them didn't want to play because there was that past vice that affected them. Yeah, of course, being a player, I'm a little bit experienced because I've played outside. I know how it works with the coaches. I've been under so many international coaches, so it helps me so much. A lot of knowledge I have. So when I give it to these boys, it becomes very easy for me to achieve what I've achieved. The sky's the limit for now. Yeah. Yeah, with national team, something different because we picked the cream out of the league. So what I can say about the national team is it's a totally different thing because they're different players from different clubs. So bringing them together is just another work. But it becomes easier when you bring them and they stay together for some time. Yeah, some players have improved. Some players have really improved. That's what I can say. And it's a good achievement for us. And there are some young players who are coming up. So it's really good. Ni ibyishimo cyane cyane ko iyi championnat ari ikomeye twabanje gutakaza mu mukino wa mbere na MyPR itsinda 3 ku busa twigenda inyuma byabaye nk'umwe ko idusiga amadonta hafi abiri harimo na polisi nayo ya ikipe ikomeye twatuzi ko yandishobora kuzaducharginga muri playoffs hagati yacu na MyPR ariko ntago twarayitsinze tuzi ko yenda hari icyo yakora kuri MyPR ntibyakunda birangira twebwe dusigaye mu mukino wa nyuma tugomba gutsinda amaseta 3 ku busa cyangwa amaseta 3 kuri imwe kugira ngo twari igikombe. So kuri yewe ntabwo nigeze mba muri izi conditions zo kugira ngo bwa mbere mu mateka bavuga ngo uratsinda amaseta 3 ku busa cyangwa atsinda amaseta 3 kuri imwe kugira ngo twari igikombe. Nubwo mbere byabimbayeho byabaye turatsinda bakinye neza abakinyi bakinye neza n'ibyishimo nabo barabyumva. Ikipe ya Rwanda Revenue ni ikipe kandi yabanje kuvunisha mu kinyo rukomeye yitwaraga yitwa Gafani. Amara ameza hafi 10 adakina yarwaye yagize ikibazo cyatandu noneho nyuma giye ninjiyemo nusanga n'umundi nawe arimo agaruka yasanzwe ufite n'abandi bakinnyi bagenda bakomeye yageragezaga noneho mudu yaririmo yari nziza mudu yari nziza ahubwo nkashimira coach Christophe ko yakoze akazi gakomeye igihe Fani yari ahari atarahari asimburwa na Asante asimburwa na Claire numva coach yagira ngo yajustinga rebo uburyo yakwitwaramo neza ntibyamukundiraga ariko fanamaze kugaruka niho ubwo ikipe ubona isa naho yasubiranye ndashimira coach Christophe yakoze akazi gakomeye impamvu dutsinda ntago ari yenda ko ari ubuhanga bwinshi ariko gushyira hamwe no kuba yenda tukaba dufite umukinnyi yenda ngenderwaho wagarutse mu mukino akaba ntagaraza ku ijana kuri 75 ariko nabyo nibyo kwishimira ko abasha gukina na gufashanya na bagenzi bose ukaba kwasha gutwara igikombe cya shampiyona. Nayo bari bashyize hamwe dushyize hamwe ikipe ya Rwanda Revenue dushyize hamwe dufite inyota yuko amakipe yandi yagiye atwara ibikombe bitandukanye polisi yatwaye ibikombe bibiri EPR itwara igikombe kimwe cya Rutsindura sinema n'ikindi yatwaye dufite inyota kandi dufite ibikombe imbere yacu twagiye dupanga ibikombe duhegurira kuri Gisaka Nyerere na cya shampiyona turashimira Imana ko uko twapanze ibikombe bitatu byose bimaze kuza dushyigara igikombe Rwanda Revenue itegura cya best taxpayers tugategura na zone 5 byombi birahari muri vuba byose biri ku murongo bikombe twifuza gutwara tuzashyiramo imbaraga dufite amakipe yandi akina yose yarakomeye turayubaha hari ikintu cyo kubaha ikipe yose ikipe dukina ari EPR ari na Ruhango ari na polisi zose ni amakipe akomeye iyo ubaye ikipe rero ukayiha icyubahiro cyayo ariko ugakina ushaka kuyitsinda nabyo birafasha pana kujya gusuzugura ikipe iyo ari yo yose nka EPR uyu munsi kazi dukeneye amaseta abiri twaje tuyidirana tuvuga ati nindakina twe dufite chance yo gukina nicyo cyabaye twe twemeje gukina hari byo tuvuga nk'abatoza byo tubwira abakinnyi yenda bibafasha gukonjesha adversaire araza ashaka kwirukanka kugira ngo ahite atwara igikombe burundu mugendeshe gakeya hari ibyo tujya dukora ariko muri rusange ikipe ibanga ntarindi nuko dushyira hamwe dukora imyitozo buri muntu wese arimvana mu wundi dufite target imwe dufite teamwork nta kindi kiriho ni kimwe ntabwo ujya kuramfurusa kuko natwe dufite n'abandi bakinnyi bashobora gushimwa n'andi makipe kiriho ni kimwe nuko tugomba kubanza gukipinga timu dufite kugira ngo izakomeze guhangana n'andi turasaba ubuyobozi ko bugumisha ikipe kuko iramenyeranye muri vore ni kimwe performance yacu urebye raporo yacu ntabwo ari mbi twavuga yuko ntabwo ari icyo twifuzaga kuba dushoje turi ku mwanya wa gatatu mu by'ukuri ariko
tugereranyije n'urugendo twagenze n'uko twarutangiye ni ibyo kwishimira kubera ko dufite aho twahera twubaka ikipe izabaho igihe kirekire. Amarushanwa ari open twagiye tunayitwaramo neza, shampiyona niyo yagiye itugoramo gakeya, ariko ahanini na resulta twagiye tuzibona ku makipe akomeye, ariko kuhozaho akaba ari byo biba ikibazo. Ariko nanone nk'uko waruvuze mu marushanwa ari open tournaments hari ziri imbere nka taxpayers na zone 5, turiteguye nubwo effectif yacu atari nini, ariko bigaragara yuko dushobora kuyimaneginga bigakunda nk'uko twagiye tubigenza mu zindi zabaye kandi tukabasha kuzitwara. Birashoboka hari abo turi twatekereje kongeramo, turacyaganira nabo na management yacu kugira ngo turebe ko twabongeramo, kubera ko nk'uko mwabibonye effectif yacu ni ntoya kugeza ubu. Ariko birashoboka dushobora kuba tubafite, nituba tubafite bizaba ari byiza, amakipe duhanganye azahura n'akazi gakomeye, ariko natwe nituba tutabafite bitabashije gukunda still tuzaza ko turi tuhatane. Muvara ni umukinnyi mwiza wagira witwaye neza muri uyu mwaka w'imikino, ikipe yari yo yose yamwifuza, natwe twamwifuza, ariko ndagira nkubwire nkubwije ukuri yuko nta biganiro tufitanye na Muvara kugeza ubu.